Mwiriwe kandi mwaramutse. Ni Teacher Eugene. Uyu munsi nabateguriye uburyo ushobora gukora, noneho examen ya parking, noneho wabona uyikoze nabi ugahita usohokamo iminota yagenewe ikizami itarakugereraho, ukongera ukabikosora, ugatera imodoka yawe kuri parking, rétroviseur ikaba iteganye n'aka gati ka parking mubona, warangiza ugakata ukajya gushaka ibiti bibiri, ibiti bibiri. Iyo umaze kubibona mu kuboko kw'ibumoso, uhita ugorora amapine ukagenda ukegera ka gati kawe. Urebye neza uyu muntu uko bisa kose sinzi ko biza kuvamo neza, kuko urabona yasizemo umwanya. Reka twitegereze iyi parking turebe uburyo iri buze kurangira ayikoze. Mwitegereze rwose, urabona amaze gusigamo umwanya munini, kandi iyo wasizemo umwanya munini amazuru akajya muri parking, ugasanga amabuno y'imodoka yasohotse, ntabwo ikizami cyawe uba wagikoze, kuko iyo wakoze parking neza, aka gati ko hagati mubona umuntu aba ashobora kugakuramo, bakubwira ngo utere rivanse ukaba wanyura muri bya biti bibiri byasigaye. Murabona rero yasizemo umwanya munini ku buryo imodoka yitambitse. Imbere hari umwanya mutoya, inyuma hari umwanya munini. Urabona ko imodoka yasohotsemo, arimo ararwana nayo ashaka uburyo yishyiramo, ariko wapi. Abana yasohotsemo rwose. Arimo aribaza uko yabigenza, byanze. Reka turebe ko yaba agize igitekerezo cyo gusohoramo akongera akabikosora. Atekereje uburyo yasohora imodoka akabikosora. Uhita uyisohora, sohora imodoka yawe rwose ubona iminota itarakurangirana, kubera ko wayikoze nabi ugasohoka. Ntabwo bisaba ngo ujye ngo wongere ujye gutera ngo ku gati ngo uringanize rétroviseur, uhita uyisohora gutya ukarebera muri rétroviseur yawe y'iburyo, ukareba ko ka gati, noneho ukabona igice cyo hejuru, ukabona igice cyo hejuru, igice cyo hasi ntukibone. Noneho warangiza ukagorora amapine yawe, ukagenda ukagasanga, urabona ko kari agati kari kugaragara hejuru, hasi ntikagaragare. Urabona ukuntu yayiteyeho, urabona yabaye nk'ugatwikira. Gutya niko uhita uyikosora. Ugatangira ukagira ugakora manevure zawe iz'imbere n'iz'inyuma, urabibona, ukagerageza ko uburyo iminota yawe 7 iri burangire. Iri burangire rwose parking yawe wayikoze. Urabona arimo arashaka umwanya ukuntu imodoka yatambuka, ikabona umwanya muri ka gati wo gutambukamo, imodoka ikajyamo neza. Urabona ko umwanya utangiye kuzamo. Yego. Murabibona namwe. Urabona ko umwanya utangiye kubonekamo. Rwose kabisa. Ntekereza ko niyo yaba ari umuntu bafitanye ikibazo atabona aho ahera avuga ngo iyi parking ngo wayikoze nabi. Arimo araringaniza ka gati k'inyuma n'umusego. Urayibona rwose ko irimo neza. Aho bwa mbere yari yayishe rwose, murabibona ubu gutya noneho irimo neza cyane. Murakoze rero, ubu ngubu agiye kuyisohoramo neza cyane. Agiye kuyisohoramo neza cyane, amaze kuvuza ihoni, bamubwiye ko irimo, arasohotse. Iyo ubonye rero ko parking yawe wayikoze nabi, ko habonetse umwanya munini, amazuru yagiyemo, amabune y'imodoka yasohotsemo, icyo ukora ni ukuyita usohoka ugateraho neza cyane. Murakoze. Njya Hakizimana Eugene yabagezagaho isomo ry'uko mugomba gukora parking. Muramutse mudukeneye mwaduhamagara kuri nomero zacu. Nomero zacu ni 0785 23 55 60.